ubwisanzure ni bute cyane nta mwuka kibazo cyacu gihagaze nabi ni mu mfundanwa ni bamwe mu babyeyi bajya kwivuriza ku kigo nderabuzima cya Nyakigezi giherereye mu murenge wa Rugera ni mu karere ka Nyabihu aba babyeyi ubwo baganiraga n'ibitangazamakuru bya Flash bavuze ko kutagira inzu y'ababyeyi yo kubyariramo kuri iki kigo nderabuzima ngo bibahangayikishije bo nk'ababyeyi bagana iki kigo nderabuzima mu gihe bagiye kubyara kibazo cyacu gihagaze nabi ni mu mfundanwa tukabura aho duhumekera twahuriramo turi ababyeyi nka batatu tukamererwa nabi cyane uko bimeze umuntu umubyeyi igihe ari kuribwa abahagararanye n'undi bakabura ukuntu bisagagura ni hatoya rero inzu iyo ni ntoya cyane nkanjye nza kuhabyarira twahuriyemo turi ababyeyi batatu tubura ubwisanzure mbese n'umubyeyi umwe yareba mugenzi we akumva ageze ikibazo yareba ububabare afite akumva ageze ikibazo ngo rero kumva iyo duhuriyemo turi nk'ababyeyi batatu batwite biragorana ubusanzwe aba babyeyi aho babyarira muri iki kigo nderabuzima ngo ni icyumba gito kirimo ibitanda bibiri mu gihe ababyeyi bagana iki kigo nderabuzima bashaka kubyara baba barenze uwo mubare aba babyeyi bati hari icyo twifuza inzu ngari cyane cyane nk'aho ababyeyi bagomba gutegerereza ndetse naho babyarira hakaba hagari nuko dutabara rwose dufite ikibazo gikomeye bakatwubakira inzu materineti ngari nyine twasaba kugira ngo batwubakire ubuyobozi bw'ikigo nderabuzima cya Nyakigezi nabwo buvuga ko kutagira inzu ngari y'ababyeyi babyariramo bagannye ibi bitaro ngo ari ikibazo kibahangayikishije ngo yo ntandaro yo gutanga serivisi mbi ku babyeyi babagana baje kubyara Gatariki Prosperi ni umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Nyakigezi. Ni ikibazo koko kuko kibasha kubangamira ubuzima bwiza bw'abaturage cyane cyane ku buzima bw'umubyeyi n'umwana. Niyo mpamvu inzu ya materineti ahangaha mu kigo nderabuzima cya Nyakigezi irakenewe kuko bituma umubyeyi abyara yisagaguye kandi akarushaho kugira ubuzima bwiza ndetse ari we n'umuryango muri rusange. Kutagira iyo nzu bishobora kubangamira serivisi dutanga kuko ahangaha ku kigo nderabuzima cya Nyakigezi twakira abadamu barenga 35 bivuze ko tugize abantu barenga 3-4 ntabwo twabona aho tubasha kubacumbikira biturutse ko tudafite iyo nzu yo kubyarizamo ababyeyi twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu ngo butubwire icyo buteganyiriza iki kigo nderabuzima mu buryo bwo kubona inzu ngari y'ababyeyi babyariramo ntibyadukundira gusa mu butumwa bugufi twohererejwe n'umuyobozi w'aka karere ka Nyabihu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yatubwiye ko bagiye gukora ibishoboka byose kugira ngo haboneke inzu ngari izajya yifashishwa n'ababyeyi baje kubyara igihe bagana iki kigo nderabuzima Umuhoza Honore mu karere ka Nyabihu mu burengerazuba bw'u Rwanda.